hanyuma fata kumavuta icyizere uragishingira hehe uvuga kuzatsinda APR FC abantu bavuga bati gorira gutsinda APR biba bigoye ni ikintu kigoranye icyo kizere ufite uragikura he cyo kuvuga ko watsinda ikipe muri rusange ya APR fata APR ubukombe pesha bavuga bati APR ni nkare yari ibone igikombe hara kugitakaza biragoye icyo kizere fata kumavuta uzakira na match muragikura muri gorira umwaka washize twageze twarangije champion arabona imitima yenda kutuvamo yego kubera ko twari turi mu kurwana no kutamanuka yego uyu mwaka misiyo ya mbere yari ukubanza gufixing ikipe mu cyiciro cya mbere yego ikaba ikipe ihamye ikipe ishobora gukina imikino ikagira amanota ayigumisha mu cyiciro cya mbere ni struggling de vare ya kabiri yari ukwigaragaza biciye noneho mu gukina umukino mwiza no gutsinda amakipe akomeye nahise munazana umutoza gatera musa ariho gatera musa ise ahabwa akazi ndetse izo ngizo zikaba inshingano ze za mbere ikindi twari dufite gahunda nanone yo guha umwanya abakinnyi bacu bagorira ko 70% kano kanya kwa ekipe wavanye mu cyiciro cya kabiri abo barimo bande aho ngaho harimo kapiteni Kabani yego harimo ba Tarsis harimo ba Samuel ni benshi navuga ko icyo kintu cyo kubanza guha umwanya abakinnyi bubwabo twazamukanye ndetse n'ubu tukiri kumwe tukaba time na pressure byatanze umusaruro ufatika ko urabyibuka imikino iheruka y'ikipe y'igihugu itarengeje imyaka 23 twari dufitemo abakinnyi batatu twari dufitemo Samuel twari dufitemo Rodrigue twari dufitemo na Esbone tutaramutanga muri police ndetse ekipe nationale y'amavubi nanone mwavugaga mu kanya nkuru muri selection ishize twari dufitemo umukinnyi nka Iradukunda Simeo nubwo yaje gusigara ariko uburyo yakinnye n'uburyo yigaragaje ku mukino wa Rio ndetse akanatsinda ibitego bibiri Rio Sport harimo n'igitego cyiza Antoine yarambwiye ngo cyaza mu bitego byiza bya sezo igitego cya Simeo igitego cya gatatu cya Simeo igitego cyiza cyane bigahita bikwereka technicoma uburyo icyo kintu cyo guha umwanya abakinnyi bacu twazamukanye kandi b'abanyarwanda twakigezeho icya kabiri cyari kwifixinga muri championnat ku buryo tutazagera mu minsi ya nyuma dufite impungenge abantu bari kudutega iminsi yego icyo ngicyo twakigezeho kuri ubu ngubu turi ku mwanya wa 9 na 39 icyo gutsinda amakipe manini rero noneho kuyereka ko niyo faze mugezeho ntabwo ari ya ekipe uzajya gukuraho amanota uko wibone kuba kano kanya Gorogota hamaze kuba Gorogota ntabwo ari ibintu byubatswe kano kanya ni n'ikintu umuntu yashimira Sunrise kuvuga ngo ndajya hariya ariko nikandagira ndava yamaho icyo kintu rero natwe nicyo kintu ubu ngubu turimo turashyiramo imbaraga ni nacyo kintu tuzaba kituyoboye umwaka utaha twatangiriye APR yadutsinze igitego kimwe ku mukino wa mbere yego igitego nabwo tutishimiye imisifurire y'iyo uyu mukino kuko batwibyemo nka penalty eshatu gaga ndiko bimeze Rio Sport turayikubise ibitego bibiri urumva Rio Sport tuyikubise ibitego bitatu nako tunganyije na Mukura AS Kigali twaranganyije Kiyovu Sport na ejo bundi yadutsindiye Muhanga ibitego bibiri kuri kimwe twayibanda igitego icyuya cyabize nabwo uriya musifuzi w'umukobwa ntibagiye izina rya zo kubisifirimbi karahava akoze gorira ntabwo wemera amacu atsinzwe fata ku mavuta kuri iyi nshuro rero kuntu bimeze yego nkuko abantu bari bazi ko cyangwa muri media hari harashyizwemo ikintu cyo kuba ngo gorira ni barumuna ba Rayon Sports abenshi bagendera hari ku myenda twambara n'amabara tugenda twambara twambara ubururu n'umweru indi devari twari dufite ariko yo noneho yari ikomeye no kurenza izindi zose yari ugukuraho icyo kintu muri media yuko ntabwo muri barumuna ba Rayon Sports muri kipe yigenga turi kipe yigenga yitwa Gorilla FC mubyerekana muyishimangira bitatu muyibagize igikono ubu ngubu rero ndashaka no guhuza amarira abayovu kuko ndi kureba amaposti yabo ku mastati kuri Twitter bari kurira bagezeho bavuga ati football byaranze mana twacumuye iki tubabarire twigaragarize bakeneye noneho imana mu mupira
ndashaka gutsinda APR FC rero ku mikino wa nyuma amarira y'abayovu nka yose murakoze ah one fata kumavuta urumva ko imihigo ni yose gaga yes. Hago ndi buje kurara avuga ati wa mutsinze kimwe ari filimbi abatu umusifuzi yagizemo akaboko ke ibyo bintu fata avuga ure ntabwo babiguteye akurondoreye urugendo rwa gorira ati yavuye aha yateguye abana b'abanyarwanda bamwe bajya muri anda 23 abandi muri national byinshi cyane kurape ntabwo bamufite bwa gorira yuko ibyo yakoreye yabikorera mbere na mbere mbere yuko nkomeza ikiganiro kangira ibyo mbanza kukubaza se kandi ari wubinsubiza mbere yuko njya kuri uyu muvandimwe ntacyo bitwaye uyu mupira wahanditse ngo iki Champions na zamu nyine nk'umufutera mu ngape nabayuva ariko Nyagatare bari bambaye champions oya je mbyo nakira ibyo nanye nakugiyemo ibyo ni machine byandika umuntu cyabya nabariyo bambanutse aba champions noneho nakabaye niyo nabyandikiraho ariko birazwi ko champion ari yo ibitsi yeah. Siko bimeze noneho reka nje kukindi kibazo yatangiye avuga ku kirango cyabo Aye kingaje. Kingaje. Mhm. Muri gorira harimo ikirango kingaje. Yego. Apeli ni mikiye kirango. Apeli ni ntare. Urakoze cyane. Izo ni nyamaswa ebyiri utagereranye. Gusura ingaje nangahe, gusura intare nangahe. Turimo kuganira reka nyine turi kuganira nyine nsubize. Gaga kamusubize uyu munsi n'urubuga rw'abafana. Arakubaza ati gusura ingaje. Na gaciro. Ingaje iba no ku note ya 5. Umutukura wuzi ubundi. Ingaji isema by'u Rwanda wa mugabo. Ingaji irasumba nk'inyamaswa yoroheje. Zarangukureka mu kanwa bwawe. Ingaji ni inyamaswa yoroheje. Ariko intare impamvu idasurwa nuko ari intare ni inyamaswa y'inkazi. Ntiwayagira. Ntabwo wayegera. Ariko ingaji wagenda ukanayo. Nyuma kandi nari ndi kumwe na Emile atangira kuvanga fande ngo yasuye abakinnyi ngo yabasobanuriye urugamba ngo twafashe igihugu. Ahubwo uyu muvandimwe. Ntabwo Faustino twebwe turi ku rugamba. Turi gukina icyo bita Toto Football. Aha. Tujye mu kibuga. Fata aguhaye imibare. Arakubwira ati gorira yavuya. Yateguye abakinnyi. Process. Tuva kuri stage yo kurwana no kutamanuka. Tujya kuyinsara mu kicoro cya mbere no uyu mwaka nitwarwana nawe tujya ku kicoro cyo kubabaza amakipe ati tubabaza Rayo AS Kigali arasobanura mukura kiyovira ducika kubera ifirimbi ya APR yadutsinze kimwe kubera ifirimbi nawe rero umujyane mu kibuga umubwire ni karite za APR gorira n'umwana kuri yo irarira warutangiye umubwire uti wigereranye intare n'ingagi ibyo nabimubwiye byo yabyumvise kandi nano ngo tubisubireho byanarangiye yahoze arondora amakipe yatsinze ariko nkurikije ukuntu yarondoye yakabaye ari ku mwanya wa mbere nge sinakwirirwa nyarondora kuko byanjye birigaragaza wayarondora gute se uri gutsindwa na Bugesera iri kumanuka rega APR uyu mwaka ifite ibikomere byinshi ndashaka kongera gusonga muri icyo gisenge ntabwo se tari cyacyo ndashaka kongera kugikandagira icyo nshaka kongera fata amavuta natuze kuba yaratsinze Rayon Sports ashobora kugira ngo yagize imbaraga zirenze gutsinda Rayon Sports ntabwo byangwiriye kubera izimpamvu ndakubwira nk'ubu ngubu Faustino mu bakinnyi bamaze gutsinda reka banza gusobanura rero tumubwira gaga yavuze ndamureka nareke nanjye fata mu mwanya gaga ndagira ngo mbabwire gorira imaze imyaka 3 muri championat y'u Rwanda yego nta munsi iratsinda APR hano munsi ziranganya gusa kunganya n'ibyabayeho byari mu mukino wa gishuti yego ni match amikari nibyo ubone uyu na je match amikari nago nzibara bara mikino ifite agaciro cyangwa se ifite umumaro icyo nemera kuri gorira turayitsinda ariko tuyitsinda yatunguye siko bimeze nibyo ubwo rero uyu muvandimwe icyo nshaka kumubwira ndagira ngo umubwire ko nzamuzanira amafaranga ariko jyewe nzatwara amanota cyo ni kimwe. Mhm. Rayon Sports na APR. Nubwo bavuga ngo Rayon Sports ni murumuna wa gorira ni murumuna wa Rayon Sports. Nge byose byo ndeba. Ndeba ibya APR. Ese dukeneye amanota 3. Yego. Ese tuzabona cyangwa ntuzabona. Ikipe ikomeye ku ruhe rwego. Gorira rero simbona
yananiwe so kubatsinda yashoboye kudutsinda kuko APR iri ku gikombe hariya iba yabaye intare nk'izina ryayo umugabo wazamuye buriya rero uhamagaye baruru wawe yarwaye nihungabana ntiyagaruka baduru wakiyovu bare wakiyovu ntiyagaruka hano yego turi hano yavuze ko ibizaba nyuma azagaruka akabisobanura ariko ndahamya yuko ubwo nafata ku mavuta uravuga uti nko mu cyumweru gitani wabona ariko yovu nabasezeranyije kubomora ndi hano ndi hano Rayon Sports ari ku mwanya wa kabiri Chovu iri ku mwanya wa mbere ndi ku mwanya wa gatatu ndabyibuka wowe Faustinho na we wanyumvishaga buryo ki igikombe APR yakivuyeho ngwe na mwabare ni cy'amahoro Antoine niwe wavugaga ati APR nyamara na APR igikombe irakivaho yego nanye ndakubwira ati APR ni ikipe y'ingabo z'igihugu irwana guhera ku munota wa mbere ikagera ku munota wa nyuma yego ntabwo igire kuba nakubwira ati aho APR iri n'imikino isigaye ifite ubushobozi bwo gutwara igikombe nago byatinze match yakurikiyeho Rayon Sports yasitakaza yagorira hari ku kwa gatano ndatsinda na yerimina Kiyovu inguma imbere match yakurikiyeho Kiyovu sanayizi yaratsinze ntsinda gorira oya watsinze rwamagana ntsinda rwamagana eh kuko gore maze gutsinda rwamagana mitanganya amanota na Kiyovu ariko stiri ndayirusha ibitego bivuze ngo ndiye uri kumanya wa mbere kumanya wa mbere so fata uravuga uti byashoboka fata kumavuta nk'umuntu wo muri gorira wumvise amagambo y'abantu bavuga bati match yararangiye abo bantu bababwira iki kuri aka kanya turimo na mbere yuko tuza kwa tubarekura mu kanya na ara abantu bavuga bati match yarabaye fata ku mavuta rwose gurira muri kigi urabizi abo bonda basubiza nikuye kuberako nibo ubu ngubu turimo guhangana nabo kandi ni nacyo kintu dushaka ko uyu mwaka birangira gice gorira inafite aka jezi keza by the way aka jezi keza cyane rwose yari ni uyu mwaka ushize hanyuma abantu bavuga gutyo ndagira ngo ku cyumweru saa sita imiryango izabifunguye kuri Kigali Pele Stadium tuzakira match kwinjira n'ibihumbi bitatu yego nta kwifuza ngo ni ikipe nini ngo ni iki ni amafaranga asanzwe buri munyamujyi wese yabona cyangwa se buri muntu wese akareba ibirori by'umupira w'amaguru n'ibihumbi bitatu ibihumbi bitanu asakaye VIP n'ibihumbi icumi VVIP n'ibihumbi makumyabiri kwinjiza imodoka yawe ikagira bakanayikorera umutekano